dutangiye agafilime kacu hari umugore rwose ubona ko arimo arakora gasiporo, icyo bita stretch, ubona ko azamuka ndetse anamanuka aba ari mu rugo rwe kabisa. Nuko ako kanya hakahita haturuka abana babiri, umwe witwa Ozil ndetse n'uwitwa Renzo, haba harimo umwana we ndetse n'undi aba yaje kumusura. Ako kanya bafite umwana witwa Ozil. Ozil ko mungezeho kano kanya muvuye ku ishuri, ariko mama wabo amubwira akamubwira ati none se uwo wundi we ninde muzanye? Umwana bamwita Renzo. Ako kanya rwose mama wawe ukibona ko akiri muto agatangira kuroba, bakamubwira ati njye banyita Renzo. Nuko ati ufite izina ryiza, ukabona ko bishimishije mama wa Ozil. Ozil akavuga ati none se mama bimeze bite ko mbona ntazi uburyo uri kwitwaramo? Ati none se ndi kwitwara nabi wa mwana we? Kandi umenye ko nkiri mutoya. Akahita avuga ati okay Ozil, jyana na Renzo nyine mushaka ahantu mwe mwicaye mbashakira ikintu cyo kurya, nuko kandi rwose wibuke uza gutunganya bya bindi. Nuko ako kanya umugore akahita asuhuza Renzo akamubwira ati njye banyita gutyo, ukabona rwose Ozil akibaza ibintu biri kuba hagati ya mama we ndetse n'umushuti wiwe Renzo. Ako kanya akavuga ati reka twe tugende, ariko reka tugende, ibyo ngibyo uraza kubikora nyine, uraza kuza kubikora. Ariko Ozil avuga ko ako kanya Mary we akavuga ati oya rwose nta kibazo ndaza kubikora, gusa ubona ko rwose Renzo ndetse na mama wa Ozil bakundanye rwose mu buryo runaka bwamaze kugaragara. Ese biraza kugenda gute? Gusa Ozil nawe ashobora kuba yabibonye, gusa agatangira kwibaza ni ibintu biraza kugenda neza. Ibyo rero ntabwo abihereza umwanya. Ako kanya rwose Renzo akomeza kuganiriza mama wa Ozil amubwira ati rwose twe tuvuye ku ishuri, twe tuvuye gukina ka basket, ariko turavuga ati kance iwabo wa Ozil tube dukina game nta kibazo. Nuko ako kanya mama wa Ozil akavuga ati rwose nta kibazo, mwebwe mugende mukine, mu kanya turongera kuza gusubira. Ako kanya rwose bagahita bagenda, ariko Ozil akagenda atishimye yibaza ukuntu mama wari kwikaraga imbere y'umushuti we Renzo, kandi mbona ko bari mu myaka ingana. Ako kanya rwose uwo mama akomeza kwibaza avuga ati ese rwose uriya mwana njye namukunze pe, ese urandaza kumubona gutyo? Ubona ko rwose mama we byamaze kumurenga, akubona ko rwose akiri muto bigaragara. Bakahita batugora ku rundi ruhande, Renzo ndetse na Ozil bari gukina game rwose. Akavuga ati uri kuntsinda mwana, uri kuntsinda kabisa. Baba barimo barakina game, akahita rwose ubona ko Renzo we atsinzwe. Ozil akamubwira ati we ntugire ikibazo mwana, ntugire ikibazo, genda hariya hirya, niba ugiye kuri wese urahita ugaruka nta kibazo. Ako kanya Ozil akomeza gukina aho ngaho, Renzo we aba agiye kuri wese ho gatoya. Nuko ako kanya Renzo agahita yinjira mu bwiherero agasanga ni muri dushe harimo mama wa Ozil ari koga. Nuko ako kanya agahita amubwira ati ese ni wowe? Ati ariko ntugire ikibazo. Ako kanya rwose Renzo we biramurenga, akagiramo n'ubwo bakahita asohoka akisubira gukina atagiye kuri wese. Nuko ako kanya mama wa Ozil agaseka, ariko nyine ukabona ko rwose hari ikintu amushakaho. Komeza ukurikira agafilime kacu, uraza gusobanukirwa byinshi ndetse uraza kwigiramo byinshi. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri iyi channel, dukomeze tubane. Nuko ako kanya bakomeza gukina, ariko Renzo we bikamurenga ibintu abonye, akibaza ibintu ibyo ari byo. Ariko nyine akavuga ati reka nkomeze nyine. Ako kanya More Renzo aba avuye koga rwose, avuye koga akabaca imbere akavuga ati none se wa muhungu we Renzo waza nkorera akantu mfasha?
ako kanya Ozil akamubwira ati ntariba Imana igenda, niba ushaka kugenda genda, ntariba umufashe ubwo ugaruke, ntaribi dukomeze twikinire. Ako kanya rwose mama Lorenzo afata imyenda biri aho ngaho agahita aturuka inyuma y'umusore uri gukina game, agahita amubwira ati umva wowe gira vuba vuba, ibi nta bicyo urimo, ubundi uze nkwereke icyo umfasha kandi ugire vuba. Ako kanya akabikora ku buryo Ozil atumva, ariko Ozil aba yabibonye rwose byanamubangamiye ukuntu arimo aritwara mu buryo budasanzwe, ukabona ko rwose yanababaye yanarakaye, ariko Lorenzo we rwose akavuga ati nta kibazo ndaje, akavuga ati si wowe ukunda, akahita ambwira ati reka mbanze noge rero mbanze nitunganye, mu kanya ninjya mu modoka mpitemo gusa. Ako kanya rwose Ozil akomeza ambwira ati sinzi rwose cyane njye ntabyo sindi kubasha kubisobanukirwa, gusa nyine niba ari ibyo ugiye kugenda umufasha ugende umufashe ntabidanje mani. Ariko Ozil akomeza kubwira Lorenzo nuko ako kanya ahita ambwira ati ngiye kubanza kwambara ndetse nitunganye, wowe uze ntaribi uhita uhanza. Ako kanya rwose Ozil ahita ambwira ati urabona ukuntu ngutsinze se, urabona ukuntu ngutsinze, baba barimo barakina game y'umupira rwose. Ahita ambwira ati mfasisha mwana ndaje rero reka nze turongera turasubira. Ako kanya akahita asohoka, yamara gusohoka Ozil agasigara akina game rwose, ariko ubona ko yababaye cyane, ariko nyine uretse ko bari kuri focused kuri game arimo arakina rwose. Komeza ukurikira agafilime kacu uraza gusobanukirwa ndetse uraza kwigiramo byinshi. Nuko Ozil aba ari mu modoka asanga wa Ozil Lorenzo asanga Ozil mu modoka, nuko gukomeza amubwira ati ese urabona gahunda ari iyihe? Ati Lorenzo akavuga ati njye nta yindi gahunda, nta yindi cyari ukuza nkikinira game bisanzwe nkitahira. Ako kanya rwose Ozil atangira gukaraga imisatsi amubwira ati njyewe rero nkikubona rwose njye nagukunze kandi sinzi niba wari wamaze kubibona wa muhungu we. Ako kanya Lorenzo bigahita bimucanga rwose, ubona ko byamucanze ariko vuga n'umuntu mukuru ndetse unamurusha ubwenge. Nuko ako kanya akamubwira ati wowe ntuze kugira ikibazo icyo ari cyo cyose njye ndaza kugihandoringa nta kibazo. Ako kanya agahita afata intoki ziwe, izo ntoki ziwe akahita amubwira ati akazireba akamubwira ati wakwiye kuba ziri gufata ahangaha, akahita zimufatisha ku matako yiwe, nuko akahita amufata akayitangira kumura akamubwira ati wowe ntugire ikibazo rwose, aha nta muntu uri kutureba. Nuko ako kanya rwose ukabona ko Lorenzo we byamaze kumurenga, akibaza ibintu barimo byabacanze. Nuko ako kanya akahita amusoma, ese ibi ni ibiki baba batangiye mama Ozil ndetse na Lorenzo ibyabaye mwabibonye. Nuko ako kanya bahita batogorera ku rundi ruhande rwose bari mu buriri. Nuko Lorenzo akibaza akavuga ati ese ibi ni ibiki noneho, njye ntabwo nibazaga uburyo rwose twahuzamo gutya ndetse n'umuhungu wawe ahari. Akamubwira ati wowe mwihorere rwose mwihorere, ese mama Lorenzo we mama Ozil we akaba agamije iki kuri ibi bintu rwose? Reka dukomeze dukurikirane agafilime kacu uraza gusobanukirwa, ndetse unandike muri komenti muri iyi filime ese niki cyagushimishije ndetse n'iki wakunzemo, ntuze gucikwa. Akomeza kumuganiriza amubwira ati ariko se ubundi bwo yaba ataragenda ubundi yamaze kubasanga. Ako kanya Lorenzo akavuga ati njye ibyo ntabyo nzi, ahubwo byaba byiza undebeye ku isi. Akavuga ati none se ubu
ngubu ntibwakeye ntimugomba kujya ku ishuri. Ako kanya rwose Renzo we nta nubwo aba akibyibuka n'amasaha nta n'ikintu kimwe aba akibuka,